Reka tubahe ikaze mwese twongere tubahe rugari mu mwanya w'ibiganiro byacu n'ibiganiro bibageraho kuva ku munsi wo kuwa mbere kugera ku munsi wo kuwa gatanu rwose wa buri cyumweru muri rusange. Ikaze rero mwese muri sanga aho ikiganiro cy'uyu munsi wa none kiri buze kuza kugushingira ku bikorwa by'ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kureba by'umwihariko ku ntambara ya mbere ya Kongo ndetse n'intambara ya kabiri ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu by'ukuri abantu tutatinya kuvuga ko ari intambara ya Afrika y'isi yose cyangwa se intambara ebyiri zikomeye zitwa ko zabayeho kuri uyu umugabane wa Afrika. Mu by'ukuri ukaba umugabane ugizwe n'ibihugu 54 nkuko bamwe twabyize cyangwa se nkuko bamwe tunabibona ku ikarita. Muri ibyo bihugu rero ariko hakabamo ibihugu bibiri byamye bihanganye kuva na kera, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Repubulika y'u Rwanda kuva ku bwa nyakwigendera Mobutu Sese Seko wayoboye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari uburyo ingabo z'u Rwanda zinjiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niki cyari kijyanye ingabo z'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Gusa abenshi bavuga ko nta kitagira imvano, umwiryane hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda ntabwo ari igihe gitoya kuko byatangiye kera, ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo y'ubwayo ikabihoramo intambara kubera ko icumbikiye inyeshyamba nyinshi mu gihugu, imbere bikaba byarananiranye kuzirukana, z'ubwazo zikaba zihora zitoteza abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi bijya gutangira rero bisa naho byaje ubwo abakoloni bazaga muri Afrika maze bagashyira imipaka ku bihugu. U Rwanda nibwo hari ubutaka rwatakaje, birumvikana n'abanyarwanda bajyana nabwo. Bumwe bwiyomeka kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubundi bujya kuri Repubulika ya Uganda, ubundi bujya kuri Repubulika Yunze Ubumwe ya Tanzania. Uko kugenda kubutaka nyine kukajyana n'abaturage niko abo bisanze muri ibyo bihugu banze kubakira neza, hanyuma bakifuza ko bagaruka mu Rwanda, ariko kubera ko bari bajyanye n'imitungo yabo ndetse yewe n'ubutaka abanyarwanda nabo ubwabo bakanga gusiga ibyabo ngo baze mu gihugu cy'u Rwanda, bigenda birushaho kuba bibi cyane. Ibintu rero byaje kuba bibi cyane nyuma jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994, kuko abayikoraga bose bari bamaze gutsindwa, bahise bambuka bajya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abasaga miliyoni 2 bose bahungiye muri Kongo, nibwo batangiye kubaka igisirikare cyo kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, ari naho havuye FDLR, intera hamwe. Intambara yabaye hagati y'u Rwanda na Kongo yabaye mu mwaka w'1996. Iki gihe u Rwanda na Uganda bakaba bari bafatanije, ariko bikaza kurangira u Rwanda rutsinze intambara ya Kongo igasaba imishyikirano. Iyi ntambara y'ubwayo ikaba yaramaze umwaka wose ibera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo rero imishyikirano yabaga, Kongo yasabye u Rwanda na Uganda gukura abasirikare bayo mu gihugu cya Kongo. Iki gihe wari uyoboye yari Laurent Desire Kabila, wayoboye kuva mu mwaka w'1997 kugeza mu mwaka w'1998 asimbuye Mobutu Sese Seko. Laurent Desire Kabila yabonye ko u Rwanda na Kongo bashobora kugaruka kubatera, nuko batangira gushaka umusada mu bindi bihugu by'abaturanyi nka Angola ndetse n'igihugu cya Zimbabwe. Iki gihe intambara yararangiye, ariko buri gihugu gicungacunga ikindi kiteguye ko isaha n'isaha cyaterwa. Gusa mu mwaka w'2000 habaye intambara yakuje ibihugu bigera ku 9, ariko byose bikajya kurwanira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo
ku buryo nta ntambara yigeze ibera ku butaka bw'ikindi gihugu, ibyatumye Kongo ihinduka indiri y'intambara. Mu mwaka w'ibihumbi 2001 Joseph Kabila yabaye perezida wa Kongo ku myaka 29 nyuma y'uko umurinzi wa se Desire Kabila yari amaze kumurasa mu cyico. Hanyuma muri Mata 2002 muri Afurika y'Epfo mu mujyi wa Pretoria hasinywa amasezerano hagati ya Kongo n'u Rwanda yo guhagarika intambara. Nanone kandi mu mwaka w'ibihumbi 2003 Kongo yateguye indi nama muri Angola. Rwanda yayihuje na Uganda basezerana guhagarika intambara. Ibi byose Joseph Kabila yabikoze ayoboye leta y'inzibacyuho, kubera ko muri 2006 nibwo yaje gutorerwa kuyobora leta ya Kongo nyuma yo guhagarika intambara hagati ya leta y'u Rwanda na Kongo muri 2008. Ibihugu byombi byatangiye no guhuriza hamwe mu kurwanya umutwe wa FDLR ngo biwirukane muri iki gihugu, cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Muri Mutarama 2006 Kongo yaje gushyiraho CNDP ihamije cyangwa se yibwa yari igamije gukumira ibyaha bibera muri Kivu, yari yobowe na Rurankunda. Gusa mu mwaka w'ibihumbi 2009 u Rwanda rwaje kumuta muri yombi nubwo kubwo kumushinja guhungabanya umutekano warwo. Nkunda ubwo yaramaze gufatwa hahise hajya ku buyobozi wari wungirije Bosco Ntaganda, waje no guhita ashinga umutwe witwaje intwaro wa M23. Gusa ntabwo byaciye kangahe kuko nyuma y'umwaka nawe yahise afungwa. Kugeza magingo ya umutwe wa M23 ukaba uyobowe na General Sultan Makenga, ndetse amakimbirane ari hagati y'u Rwanda na Kongo akaba ari nta handi yaturutse uretse ahangaha, aho Kongo yakomeje gushinja u Rwanda ko ari rwo ruri inyuma ya M23 kubwo kumva ko abanyarwanda batuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batagakwiye kuba bahari kandi ngo baranagezeyo mu buryo bijyanye n'ubutaka bwabo. Muri Kongo ubu habarizwa imitwe y'iterabwoba n'inyeshyamba nyinshi cyane, muri zo hakaba harimo FDLR, ADF, FNR, Maimai, Raila Mutomboki, LRH ndetse n'izindi zigiye zirwanya leta zitandukanye hano muri Afurika. Ibyo byose abantu iyo tubifashe tukabihuza bisa n'ibihura n'intambara ya mbere ya Kongo n'intambara ya kabiri ya Kongo, ndetse n'uruhare rutaziguye rw'ingabo z'u Rwanda mu ntambara zabereye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi imyaka irenga 30 irashize Kongo amahoro n'umutekano kuboneka ari ikibazo, ariko kandi umwiryane mu bakongomani ni wose. U Rwanda rurashinjwa gufatikanya na M23 guhungabanya umutekano wa Kongo n'ubusugire bwa Kongo. Umutwe wa M23 bamwe badatinya kuvuga ko wavutse biturutse ku ntambara ebyiri za Kongo u Rwanda rwagizemo uruhare muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kizito uko Imana ishaka tugiye gufatanya muri iki kiganiro. Abraham Umugisha nawe tugiye gufatanya muri iki kiganiro kuri chaîne yacu ya Focus on Africa. Nababwiye n'ibiganiro bitambuka kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu, ariko kandi bikaba ibiganiro mugiramo uruhare ndetse n'ibitekerezo. Tugiye kugaruka by'umwihariko ku ruhare rw'ingabo z'u Rwanda cyangwa se ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda mu ntambara ebyiri za Kongo. Nibyo tugiye kuba tugarukaho mu kiganiro cya none cyangwa se mu kiganiro cyo kuri uyu munsi. Abraham, ukurikije uko ibintu bigaragara cyangwa se n'uburyo bivugwa n'uburyo ingabo z'u Rwanda zagize uruhare rutaziguye mu ntambara za Kongo, bamwe bavuga bati ibi nibyo biganishije Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubigeze hano uyu munsi wa none, ituze cyangwa se agahenge gasa n'akabuze biturutse ku ntambara ingabo za Kongo cyangwa se leta ya Kongo irwanamo n'umutwe wa M23. Ibyo by'ubwabyo bifite imvano. Ibihugu by'amahanga ubwo dabara ibiri mu muryango wa Afurika y'Uburasirazuba ibitaroroherezayo ingabo n'ibikeya cyangwa se n'ibyazitanze ni byinshi. Ubutaka bwa Kongo ntabwo busiba kugaragaraho ingabo cyangwa se busiba kugaragaramo n'akaduruvayo k'imitwe yitwaje intwaro,
ariko ku isonga uyu munsi haravugwa umutwe wa M23. Kuba ingabo z'u Rwanda zaragize uruhare mu ntambara ebyiri za Kongo biraganisha hehe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni repubulika dusanzwe twumvamo akenshi ibintu bijyanye n'amakimbirane ku mpande zombi, bitewe nuko haba imitwe myinshi y'iterabwoba. Ubwo ndabarizo za Mai nkabara abo ba FDLR, nkabara imitwe yagiye inyuramo yose, kugira ngo na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itangire kuvuga ku bindi bihugu by'abaturanyi ko ari byo byaba biteza intambara muri iki gihugu. Byatangiriye kukuba mu nkomoko y'izi ntambara zose ibyo bihugu koko bizamo koko izo leta zombi ziza muri ayo mateka y'intambara yatangiye muri iki gihugu cya Kongo. ngira ngo niba mubyibuka neza, turabizi neza ko mu myaka yashize kugira ngo abayobozi bagende batandukana, gusimburwa kwa Mobutu Sese Seko wa Zabanga byabaye bitewe nuko hari harimo ababifitemo uruhare, kuko bafashaga ingabo za leta itari iri ku butegetsi. Ni intambara nyine ifite inkomoko ya kera, ni inkomoko ya kera abanyekongo batari kubasha gusobanukirwa ngo babanze barebe ese niba ayo mateka yarabayeho, bayegeze ku ruhande batangire bundi bushya barebe ahubwo inkomoko y'ikibazo aho kiri kuri uyu munsi wa none. Kuko ntago wambwira ngo abasaza ba kera icyo barwaniraga n'icy'ubu ngubu abakiri bato bari kurwanira, kuko nubwo wabuza amateka burya hari igihe umuntu akubwira amateka atariyo undi akaza akakubwira ye, ubwo nawe usigara ureba cya kindi cy'ukuri akaba ari cyo urwanira. Kandi mu by'ukuri uyu mutwe wa M23 uko tugenda tunabibona uburyo igenda yagura itangira imirwano, mbega ntago wamenya ngo intego yabo ni iyi ngiyi, nta ntego bavuze bashyizeho. Ariko niyo bari kuvuga mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, iyo bari gusubiza perezida w'iki gihugu cya Kongo, bavuga ko nibatajya mu biganiro bazakomeza ku ntego bihaye paka bayigezeho. Kandi mu by'ukuri niba iyo ntego ihari, hari impamvu ihari kandi hari n'icyo bari gushaka. Ahubwo icyakabayeho, ibyo biganiro byakabaye, burya hari benshi bakunda kuvuga ngo ngiyo wemeye ibiganiro ngo bucitse intege, hari benshi babifata gutyo, ariko siko bimeze. Intambara ifite inkomoko ya kera, hari n'ibihugu byagiye biyigarukamo nk'igihugu cya Uganda, nk'igihugu cy'u Rwanda. Ariko mu by'ukuri abo ngabo babikoraga mbere, bafashaga izo ngabo, ntago ari bo bagihari. Turibuka neza ko bafashije, harimo ibyavuzwe ko bafashije uyu mugabo wahise ajya ku butegetsi asimbuye mu Mbuto Laurent Desire Kabila. Ariko mu by'ukuri uwo nta gihari, hari iyindi generation. Icyo gihe rero bakagombye kureba ese iby'uyu munsi wa none byazanywe nande, koko ninde ubifite. Nibyo wenda ntacyo turaza kureba nyirizina ku by'uyu munsi wa none uko ibintu bihagaze. Kizito, wenda ku bwawe aya mateka y'intambara ebyiri za Kongo wabashije kuyasoma, wabashije no gukurikira, ubasha kuburungushura, twagiye tubona impamvu nyirizina u Rwanda rwagiye muri Kongo, cyangwa se ingabo z'u Rwanda zagiye muri Kongo, yari muri gahunda yo kugira ngo mu by'ukuri zihangane n'umutwe wa FDLR, we interahamwe wari usize ukoze jenoside mu Rwanda mu mwaka w'1994, kandi wanagiye ugaruka inshuro zitari nkeya guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ibi bisobanuye iki muri diplomasi cyangwa se ku rwego rw'ibisirikare ku mpande zombi, kuko n'u Rwanda ntiruhakana yuko rwagize uruhare muri izo ntambara ebyiri za Kongo? Nkeka ko uretse n'u Rwanda uyu munsi cyakabaye ikibazo hakabaye harajemo icyo kintu cyo ngo wenda izi ngabo ubwazo ntizihuza, iyo haba haraje gutsinda uruhande rwa perezida wari uriho uyu Mobutu, ariko kuba yari yaratsinzwe uruhande rwashyigikiwe n'urundi rwo ruri ku butegetsi, ibyo rero bituma
n'ubundi uko byagenda kose navuga ngo leta ya Kongo yafashe ubutegetsi, nta kindi kibazo cyagombaga kuzamo hagati yayo na leta y'u Rwanda, kuko ariyo yabafashije. Ni leta y'u Rwanda yabafashije kugira ngo bagere kuri ubwo butegetsi bariho uyu munsi. Ubwo ndavuga ku gihe cya ba Kabila. Ahubwo icyabaye nyuma y'uko batandukanye, cyangwa se nyuma y'uko habayeho ko buri umwe aca uruhande rwe undi agafata urundi, icyabaye nicyo gisa naho gikomeye, naho kuba ubwaho leta y'u Rwanda yarabafashije n'igisirikare cy'Abagande bagafasha gushyiraho ubutegetsi bushya muri Kongo yahoze yitwa Zaire, ni ikintu gikomeye, ni ikintu impande zombi zitavuga ko cyari kibi, kuko ni impande zombi n'ubundi zari zigishyigikiye. Ahubwo icyo warumbaje kijyanye n'igisirikare cyangwa se imibanire yakabaye ari myiza, kubera ko n'ubundi nubwo uyu munsi atari Kabila uyoboye, ariko n'ubundi uhari ari mu nzira ye. Kuri njyewe rero numva ko leta iriho muri Kongo iriho, ariko mu ishyirwaho ryayo cyangwa se mu kurema Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ya nyuma ya Mobutu, fondasiyo yayo ishingiye ku bufasha bw'ingabo zo mu karere zirimo iz'Abanyarwanda, iz'Abagande, iz'Abarundi n'ibindi bihugu byagize uruhare muri iriya ntambara, harimo nka Tanzania, Afurika y'Epfo, Angola, Zimbabwe, Zambia n'ibindi. Byose bisa n'aho biri ku ruhande rumwe, byasaga n'aho biri ku ruhande rumwe rwari rushyigikiye Kabila, nubwo wenda u Rwanda n'Abaganda aribo bantu bari ku ruhembe rwo gufasha, ariko n'ibindi bihugu byagize uruhare muri iyi ntambara. N'ibindi bihugu byagize uruhare muri iyi ntambara, ariko twabonye ko ni intambara yego yasize Kongo ku murongo, ni intambara yasize igihugu cyongeye kuba igihugu. Buriya se twavuga ko yagishyize ku murongo, ahubwo yarakizambije. Oya, reka ngenda avuga uburyo cyagiye ku murongo, kuko intambara ya kabiri ya Kongo yo ubwayo hari uburyo yasize Kongo imeze bitandukanye n'intambara ya mbere ya Kongo, kuko intambara ya kabiri Rwandezire Kabila yasabye, cyangwa nako ntiyasabye, yategetse ko ingabo z'u Rwanda n'iza Uganda ziva ku butaka bwa Kongo. Ntabwo yigeze ashyira mu bikorwa amasezerano yari yabaye hagati y'impande zombi. Biri mu byatumye habaho intambara ya kabiri ya Kongo yitwa ko isa naho yabaye karundura, bituma n'uwari umurinzi wa Rwandezire Kabila ubwe amwirasira mu cyico. Ariko nyuma ubutegetsi bumaze gufatwa na Joseph Kabila, byibura hari uko igihugu cyongeye kuba bitandukanye nuko igihugu cyari mu maboko ya Rwandezire Kabila. Ntabwo twavuga ko nta mpinduka zabaye zitari kuba, kubera ko buri uko umuntu agenda amara igihe kinini ku butegetsi niko agira ibyo agenda yubaka, nubwo hari n'ibyo azambya, ariko harimo n'ibyo agenda yubaka. Uyu mugabo witwa Laurent Desire Kabila, ubundi tubanze tunibutse wa mugana abantu, kubera iki nyine uyu munsi Kabila ariwe waje ku butegetsi, kubera iki mu bantu ariwe muntu warwanyaga Zaire. Hari nyuma y'uko jenoside yari irangiye mu Rwanda, hari ikintu cyagaragaye, cyangwa se hari ikibazo kimwe u Rwanda rwasigaranye nacyo, byo vuga ngo bamwe mu basize bakoze jenoside biganjemo abari abayobozi bakuru bahungiye muri Kongo. Abo bageze muri Kongo ntibafashwe ngo bashyikirizwe ubutabera, ntibigize bafatwa, ahubwo baragiye bahinduka nk'aho bo ubwabo bagiye kuba ikibazo, cyangwa se bagiye kuba umutwaro ku gihugu, bagiye kuba leta ya Kongo basanze irabakiriye. Icyo gihe yari Zaire, leta ya Zaire basanze ya Mobutu, n'ubundi wari usanzwe ari inshuti ya Habyarimana, arabakiriye. Akimara kubakira anabashyize, abahaye ibyo twakwita nk'uburenganzira kwidegembya, ntabwo yigize abambura intwaro. Rero abo ngabo, abo bari bamaze guhunga igihugu, batangiye kujya bateza umutekano muke mu Rwanda. Leta y'u Rwanda nayo yabibonaga,
yabibonaga ubwo ni FPR yari imaze guhagarika jenoside niyo yari ihanganye n'icyo kibazo, iravuga ngo none niba bimeze gutya reka tujye guhangana n'aba bantu, ariko birasa ko twateye igihugu. Turakora iki kugira ngo hataza kugira umuntu uvuga ko twateye igihugu? Muri Kongo hari umutwe wa Kabila dushaka kuvanaho, ko twawutera inkunga cyangwa se twawufasha gufata igihugu, ariko natwe tukabona uburyo bwo guhangana n'uyu mugabo, ndavuga uyu nguyu wari uri ku butegetsi Mobutu, tukabona ukuntu tumukuraho tugaca intege FDLR tukanayitsinda. Barabibona, babona ko nta handi hantu usibye gufasha Desire Kabila. Bafasha Kabila mukuru, bashyigikiwe n'Ubugande, batera Kongo, batera Zaire, banayitera uyu mugabo atari mu gihugu Mobutu. We akavuga ngo uko byagenda kose abo ni babantu basanzwe batera, reka nze mpamagara abafaransa bamfashe tubirukane. Yari ari muri Maroc ngo yagiye kwivuza, numva ari muri Maroc niba atari mu bihugu by'i Burayi. Arangije akoze kwa Faransa bati nyamara ibintu birakomeye, kubera ko abafaransa ntabwo bari bafite ijambo rikomeye kurusha iry'Abanyamerika, kandi Abanyamerika bari inyuma ya leta y'u Rwanda. Barabibonaga ko Mobutu ni umwe mu bantu bamaze gusaza, bari bakeneye abayobozi bashya bakorana. Abayobozi bashya bari bahari ni uwari uri mu Rwanda n'abari bari mu Bugande. Hakiyongeraho cya kintu cy'Abanyamerika basanga bivuga ngo umuntu arambye ku butegetsi, abo nabo bari bakigifite. Ndavuga abasangirangendo b'Abanyamerika, yego bari bafite icyo kintu. Hakaza Mobutu wari uyoboye kuva muri 1961 niba atari, kuko numva ari we wafashe Patrice Lumumba kugeza 1996 ubwo izi ntambara zatangiraga. Bahitamo rero gufasha leta y'u Rwanda, bahitamo gusa naho bafasha uruhande bashyigikira leta y'u Rwanda rwari ruriho Desire Kabila. Noneho nawe ibyo bihugu bibiri hiyongeraho n'u Burundi, haboneka indi nkunga ya Eritrea nk'ikindi gihugu cyari kije gufasha ibihugu bya Ethiopia, ibihugu bya Afrika y'Epfo, bya Tanzania, bya Angola, nabyo bisa naho bije ku ruhande rwa Kongo. None ibyo byakururwaga na ya mitwe igiye itandukanye ba mu gihugu cya Kongo irwanya ibyo bihugu muri rusange, kuko nka Angola hari UNITA, yes, yarwanyaga leta ya Angola, bituma na Angola ifashwa na Mobutu, kandi yafashwaga na Mobutu. Ibyo byose ni bimwe mu byakururaga ya makimbirane akomeza kwiyongera. Ibyo rero nibyo byagize uruhare cyangwa se nibyo byakururiye Abagande, Abanyarwanda kwisanga muri iyo ntambara, kandi koko baranayirwana. Nyuma yo kwirwana baranayitsinda, ahubwo ibyakurikiyeho nyuma yo kuyitsinda nibyo byaje kuba ikibazo. Kuri ubu ikintu twagatekerejeho no kugira ngo n'abantu babyumve neza n'uburyo bakoreshamo kugira ngo intambara irangire butari bwiza. Hari nk'ikinyamakuru nasomye cyanditse ku ngabo zikomeye, nyuma noneho ku bitekerezo by'abantu banditse ku ngabo zikomeye, bavuga ko igisirikare gikomeye ari icya Kongo, u Rwanda n'u Burundi bakaza mu myanya y'inyuma. Icyo ngicyo abantu baracyumvishe bitewe n'abantu b'abanyapolitike bagenda bakurikirana izo politike zose, bazana noneho bagiye gutanga ibitekerezo, bavuga bati ibi bintu bashobora kuba babikoze bagendeye ku ngabo igihugu gifite uko zingana ku mubare wazo, bakagendera ku mafaranga zikoresha, ndetse bakagendera no ku bikoresho, ariko mu mutwe gukoresha imyitozo cyangwa trike zitandukanye ku rugamba ugasanga ntazo bafite. Nicyo bahitaga bagarukaho. Noneho bakavuga bati none se ko izo ngabo za Kongo zigiye ku mwanya wa mbere, ese M23 yo iri he? Bananiwe gukura M23 mu gihugu cyabo, bananiwe gukuraho iyo mitwe igiye itandukanye ni mu gihugu cyabo,
none iyo mitwe yo yajya ku mwanya wa kangahe? Ubwo cyaba igisirikare gikomeye ku yihe myanya, ku yihe mpamvu? Ibyo nabyo bivugwa, wananiwe gutsinda bakugize uwa mbere yego, noneho yo irajyahe? Yes, ibyo ngibyo ni ibyo bafatiraho urugero bavuga bati ese Kongo niba ariko bimeze, aho ikibazo nticyaba kiri mu banyekongo mo indani? Bitewe n'iki? Abo nibo abanyekongo nibo baza bakaba abasirikare n'ubundi. Ariko se niba bya bitekerezo biri mu banyekongo bitazaza ngo bijye muri icyo gisirikare, noneho bagira igitekerezo cyo kuba bafasha abo bantu kugira ngo iyo mitwe ive mu gihugu, niba ibyo ngibyo muri abo banyekongo ibyo bitekerezo batajya mu gisirikare ngo babikoreshe, ese koko bajyayo bagiye gukora iki? Ese aho na za ngabo zije kubungabunga amahoro kuko nibyo bizakora, nibyo zizakora? Kuko niturebe izo ngabo nubwo ziri mu gihugu cy'abandi nyine, ntabwo zizakora ibyo zakorera mu gihugu cyabo. Niba twanumvisha amagambo y'umugabo y'umwe mu ngabo za ex-FARC ziba mu gihugu cya Kongo avuga ati ese niba ba nyiri igihugu bari guhunga twe turarwanira iki? None kuki yavuze ibyo? Yari yamaze kubibona kuko we barabafashaga. None se niba turi kumva ngo hari naho numvishe ngo mu gace ka Bunagana abaturage babo abanyekongo bavuga bati M23 ntabwo yaharekuye, ahubwo yambaye gisivile ariko iracyacunga twaduce. Ibyo bikwereka ko nyine barabaza bati ese izo ngabo zije gukora iki, ziri kudufasha iki? Ese koko nimba n'abanyekongo ubwabo batizeye igihugu cyabo, ni iki kirimo aho ngaho kiri gutuma ibyo bintu bigikomeje? Bagiranye ibiganiro ko ibyo bitekerezo burya, none se kizaba igihugu kibamo abanyekongo gusa kitagendwa? Niba udasuwe n'abaturanyi, ninde wundi uzaza kugusura? Uzaza kugusura agufitiye impuhwe kurusha wa muturanyi ikirunga kizaruka akagutabara, kizarukiriwe akihangana ntaze kukwishyuza. Kuko niba mubyibuka neza mu myaka ikirunga cyarutsemo mu gihe cyashize, hari ubwo u Rwanda rwagiye kwishyuza Kongo, bafashije u Rwanda rwabahaye n'amashanyarazi, yego, none n'amazi, yego. None niba iyo leta y'u Rwanda iri gufasha ingabo zije kuhungabanya umutekano, kuki yakora ibyo byose ku banyekongo? None izo ngabo niba mutagirana ibiganiro kandi muri abanyekongo mu bwanyu, ese koko mwizera ko abo bantu bari kuza kubajijisha ngo bari kubafasha, mwizera ko muzumvikana? Cyangwa ni hahandi bazaza bamara kubona ya nyungu yose bashaka bagahita bongera bakisubirirayo, none wowe ugasigara uhangayika ukanahangayikisha ba baturanyi? Kuko nukena uzajya kwiba he? Mu baturanyi. Bishatse kuvuga iki rero? Iyi ni intambara yaturutse yakomotse ifite inkomoko mu bisekuru bitandukanye, twagakwiye kwigiraho tukareba inzira tugenderamo, kandi nzima hose harimo amasomo. Yego, ibyo nibyo, ariko nigeze kubikomozaho ko izi ntambara ebyiri za Kongo ziri mu byatumye havuka umutwe wa M23. Ubwo twinjire kuri scenario ya M23 turebe koko ihurira hehe n'intambara ebyiri za Kongo u Rwanda rwagizemo uruhare. 2012 Sultan Emmanuel Makenga yaravuze ngo na Kinshasa twayigeraho u Rwanda rwadufashije mu mugaba w'ingabo za M23 nizigometse ku butegetsi bwa Kongo Kinshasa. Icyo gihe yari Colonel Sultan Makenga, ubwo yahakanaga ko nta nkunga guverinoma y'u Rwanda ibatera, ndetse anahamya ko biramutse bibaye bagaterwa inkunga n'ingabo z'u Rwanda bagera i Kinshasa mu gihe gitoya. Ibi Makenga muri uwo mwaka yabitangaje mu kiganiro yagiranaga na Radio Contact FM hari ku itariki ya 9 Nyakanga 2012. Mu kiganiro uyu mugaba mukuru w'ingabo yatangaje byinshi byerekeye urugamba barimo barwana kuri ubu ngubu ndetse n'icyo bo bwabo barimo. Ubwo yabazwaga impamvu
yatumye begura intwaro bakarwana n'ingabo za leta ndetse bakemera kwitandukanya nazo. Makenga yavuze ko mbere yo kujya muri guverinoma bo ubwabo ngo bararwanye imyaka irenga 5 n'ingabo za leta cyangwa se na leta barayitsinda, habaho imishyikirano bagira ibyo bumvikana bajya muri guverinoma, ariko ibyo bumvikanye nta na kimwe cyubahirijwe. Bakunze kuvuga ko ibyo bumvikanye bitubahirijwe, ahubwo ngo wabivuga bakumva ko bakwihimuraho cyangwa se bakaguha, yewe bakanaguhana, byaba ngombwa bubwo bakajya babivugira iruhande aho bafite umutekano. Colonel Makenga akavuga ko ibitarubahirijwe mu byo bari bumvikanye harimo amasezerano yose batigeze bumvikana. Makenga abajijwe ku kuba baragiye mu gisirikare kandi bagahabwa imyanya ndetse bagahabwa n'ubuyobozi, yavuze ko iby'imyanya atari byo bo ubwabo barwaniraga, ngo imyanya yo ni uburenganzira bwabo kuko n'ubundi bari abasirikare. Bati twari twazanye ingabo ntabwo ari byo twarwaniraga, nta nubwo mu masezerano byari birimo. Uburyo igisirikare cyubakwa, ukuntu gikorwa, ntabwo ari byo twumvikanye. Makenga ati byo twumvikanye ni byinshi, ariko wenda iby'ingenzi nuko bene wacu bari mu nkambi bagombaga gutahuka. Bati twabivuze imyaka n'imyaka, harimo no kurwanya FDLR zikava muri Kongo kuko nguzo ubwazo zitera umutekano mukeya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikindi nuko amapeti bubwabo bari bajyanye mu gisirikare bavuye muri CNDP yagombaga kwemerwa, harimo kandi guhuza amoko kuko amoko yo muri Kongo ngo arimwe amacakubiri, amoko y'ubwayo aricana, harimo kandi no gushyira abakada ba CNDP muri politike ya Kongo, hakabamo ubutegetsi bwiza. Ibyo byose uko yabivuze ubwo avuga ko ari bike, ariko ngo ibyo byose nta na kimwe kigeze cyubahirizwa. Makenga nabwo abajijwe ku bijyanye n'amakuru yuko haba hari abarwanyi ba CNDP bagera kuri 50 baba barishwe na leta ya Kongo, bikaba ari byo byatumye M23 ibyutse intwaro ngo ibabohore. Colonel Makenga ntabwo yigeze azuyaza kubyemera, yavuze ko ari ukuri, ahubwo ngo ntabwo bari 50 bari 60. Bagiye muri leta bo ubwabo berekanye ubushake, banagerageza kurenga ku byo bumvikanye ngo berekane ko bafite ubushake. Ibyo bumvikanye ntabwo harimo kurenga Nord Kivu ndetse na Sud Kivu, ariko ubwabo bagerageje kubereka ko bafite ubushake ngo nabo bubahirize ibyo bari bumvikanye, borohereze abasirikare, banabohereze muri Kindu, bagire batya, banohereza abasirikare za Dundudu muri province orientale. Abasirikare bagezeyo 60 barabica, uwacitse ku icumu n'umwe waciye Uganda agaca Sudani, akongera kugera kuri M23. Hanyuma ukibaza uti ese M23 irashaka gukora agace kayo kigenga cyangwa se ntabwo igamije gukora agace kigenga? Hanyuma niba M23 idashaka gushinga agace gatuwe n'ubwoko bw'abatutsi gusa muri Kivu ya ruguru, Makenga avuga ko ngi yari propaganda ya guverinoma ya Kinshasa, nabo bazi ko baba babeshya kuko M23 si y'abatutsi ni y'abakongomani bafite ibibazo bashaka ko bikemuka, ni y'abakongomani bashaka ko haba impinduka muri Kongo. Ikindi muri Kongo hakaba hari amoko menshi kandi s'abatutsi. Umunyamakuru yabajije Makenga amoko y'abagize igisirikare cya M23. Makenga yamusubije ko igisirikare cyabo kirimo amoko yose ko kivanze, ati harimo amoko hafi ya yose ya Kongo. Abumva ukuri
abumva uko ibintu bigomba guhinduka aho turi kumwe. Colonel Makenga yongeye kubazwa n'umunyamakuru uko urugamba rwari rwifashe icyo gihe, dore ko bari bamaze gufata uduce dutandukanye twa Bunagana ndetse na Rucuru. Yasubije ko bamaze iminsi barwana n'ingabo za guverinoma zabagabyeho ibitero. Bo ubwabo icyo bakoze ni ukuzirasa bakazivana aho bita za Bunagana, bakazivana aho bita za Cengeru, bakazivana Rucuru kuri zone, bakabavana aho bita Rubare, bakabavana Kiwanja, bakabavana mu kigo cya Rumangabo. Ni henshi babavanye. Bo ubwabo ngo icyo bashakaga kugeraho, bageraga ngo babarase babajyane muri Ituri, kandi ibyo bo ubwabo babigezeho. Ngira ngo natwe ubwacu twumvise ko 1500 bahungiye muri Uganda. Colonel Makenga yongeye kubazwa uko abaturage bameze kuri ubu, dore ko agace ka Bunagana kari agace k'ubucuruzi. Makenga avuga ko abaturage ba Kongo bamaze kurambirwa ubutegetsi buriho, ko bahunze isaha imwe gusa ubundi bamara kuhafata bakagaruka, hanyuma Bunagana ikongera kuba nyabagendwa. Gufata Rucuru kandi ngo bagiraga ngo ingabo barwana zijye kure yaho bari bari, ndetse ku buryo bwabo bari biteguye kuhashyira mu maboko ya MONUSCO na polisi ya M23, aka gace kakagaruka mu birindiro bari basanzwemo, kuko ngo ibyo bashakaga byari bimaze kugerwaho. Gufata utwo duce kandi bakanadutanga kwari ukugira ngo igipolisi cya M23 gikomeze ubufatanye na MONUSCO, harimo kubungabunga umutekano. Ibi bikaba byari bitandukanye n'ibya Rucuru, kuko hari hasigayemo abapolisi ba M23, kandi ngo abasirikare ba MONUSCO bo ubwabo barabyemeye, yewe babyemera batabyemera, ibi ngo bijyanye n'inshingano zabo. Hanyuma ukibaza uti ese u Rwanda rufashe iki M23? Iki ni ikibazo umugaba w'ingabo za M23 ahakana yivuye inyuma, avuga ko iba ari ibinyoma, ari propagande za leta ya Kongo, kandi nayo izi ko irimo kubeshya, kuko bihari cyangwa se biramutse bihari byakwigaragaza. U Rwanda ati rudufasha ntabwo twaba tukirwanira muri iyi misozi, twaba twarageze za Kisangani na Kinshasa, twagerayo u Rwanda rwadufashije. Twebwe ibikoresho tubivana muri guverinoma, iyo baduteye byose barabidusigira, ari amasasu, ari imbunda, byose barabidusigira. Ati dufite amakuru y'abaturage ko barambiye guverinoma iriho, rero imbaraga zacu ziva mu baturage, ntabwo byasaba ko byaza mu Rwanda. Ahari wenda nuko bazi ko u Rwanda turabavandimwe, ni bene wacu, ni inshuti, duhanye imipaka, ahari wenda naho bituruka, ariko nabo barabizi ko barimo kwibeshya. Hanyuma ukibaza uti ese kuba hari amakuru avuga ko M23 yahuye n'abasirikare bakuru mu ngabo z'u Rwanda ntibyaba byerekana ubufatanye? Mu gusubiza iki kibazo Makenga ati ibyo ni ibinyoma na kampanyi za Kinshasa. None se twahura gute? Dukorana dute? Amanama ahoraba, ese ni hagati ya leta y'u Rwanda na leta ya Kongo? Ubu se twe twahura gute n'abarwanya abo bakorana? Ati igihe cyose Kongo yerekana ko dufashwa n'ibindi bihugu. Hanyuma nanone M23 ukibaza uti ese koko leta ya Kongo iramutse ivuze ko ari abaterabwoba M23 yaba yiteguye kure ku rugamba? Makenga ati igihe cyose twavuze ko dushaka kuvugana na guverinoma, icyo twifuza nuko guverinoma yakumva ibibazo dufite, ariko ikizashaka nicyo tuzakora. Ubwo nishaka ko tuvugana tuzavugana, kandi nishaka ko turwana tuzarwana. Makenga ibyo ni bimwe mu byo yavuze mu mwaka w'2012. Byanga bikunda impunzi zose zari z'ubu
n'izimaze igihe zihunze igihugu zigomba kwihangana, ariko ngo byanze bikunze bagomba no gutaha mu gihugu cyabo. Nibitangazwa na Sultani Emmanuel Makenga. Twari twabikomoje ku uyu mutwe wavutse biciye mu ntambara ebyiri za Kongo. Ariko ngewe reka nkwibarize, ese koko M23 waba ari umutwe ushaka gufata igihugu cyangwa waba ari umutwe ushaka kugira agace kigenga kugira ngo ugire uruhare ku butaka bwa Kongo? Ibyo byose ndebye mbona Kongo nta M23 nta na kimwe irwanira muri ibyo ngibyo, kubera ko ari umutwe ugamije gufata agace uba waragafashe. Ari umutwe ushaka gufata leta tuba gufata igihugu tuba tubibona. Ikiba nuko uratera ariko ukirinda kugira ikindi kintu cyaba nyuma. Iyo habaye imishyikirano twumva ngo warekuye, ariko wibuke ko nubwo mu byo twumvishe mu byo Sultani Makenga yagiye agarukaho, yagarutse ku kintu cyo kuvuga ngo ni abanyekongo badufasha, twe bene wacu nibo badufasha, kandi abo bene wabo babafasha bari muri Kongo. Ibyo kugira ngo babone bavuze ko babafasha ntabwo babwumvisha. Yavuze ko babafasha igihe igisirikare kibateye bakirusha imbaraga cyahunga kigasiga ibikoresho, nibwo buryo babafashamo. Ariko kuri ngewe M23 niba ifite ikirwanira koko twakabaye tuvuga ngo irarwanira iki, twakabaye tuvuga ngo dukurikije uko bitwara barimo baragana, dukurikije icyo bitwara barimo barakora ibi, ariko bararwana. Ejo ukumva ngo bafashe agace, ejo ukumva ngo barakarekuye, ejo ukumva ngo sinzi ukuntu bigenze. Ntabwo rero M23 icyakora icyo nemera cyo wenda iharanira uburenganzira bw'abavuga ikinyarwanda biganjemo ubwoko bw'abanyamurenge, ariko ntabwo nta ntege ifite zo gufata agace, kuko yibizi ifite baragafashe kera. Kimwe nuko idashaka ko gufata igihugu nabwo ibishaka irwana tubibona, ariko irarwana eje karikura agace nk'ikimenyetso cy'uko hari ikiri gushaka kwerekana, ariko mu ntego zayo icyo mbona iri gushaka kwerekana, irereka amahanga ko uburenganzira mu gihugu cya Kongo ntabwo bafite, nta buhari, kugira ngo binyure mu nzira ya demokarasi aho kunyura mu nzira y'intambara, kuko nubundi nibajya kunyura mu nzira y'intambara bizashegesha igihugu muri rusange, kandi igihugu bari kurwanira ni icyabonabo. Nibishegesha igihugu cyabo bizatuma bongera kujya kubaka bundi bushya. Twarabibonye ingaruka byagize mu Rwanda, kuba u Rwanda rwarabayemo jenoside yakorewe abatutsi, byatumye u Rwanda rusubira inyuma rwongera gutangira bundi bushya. Mu gihugu cya Kongo noneho uburyo kingana n'amoko arimo, gutangira bundi bushya ni ikintu cya mbere cyagora abanyekongo muri rusange, kuko niba uzi igihugu cya Kongo uburyo kingana, ni igihugu kinini, habamo amoko menshi. Ubwo gutangira bundi bushya kubaka igihugu ni ibintu byagorana cyane kuruta uko baharanira kunyura mu nzira ya demokarasi. Ejo n'ejo bundi tutazumva ngo igihugu cya Kongo cyashegeshwe n'intambara, kandi ibyo bibaye byaba ari ibintu bya mbere, byaba ari bimwe mu bintu biri kudindiza Afurika. Mu bindi bihugu mu gihugu cya Ukraine turi kubibona. Muri Ukraine ni igihugu kiri kudindizwa n'iyi ntambara, kiri gushegeshwa n'iyi ntambara ku buryo bukomeye iri kuberamo. Noneho turebe na Sudani yabereyemo iyo ntambara, iri kuberamo iyo ntambara, nacyo mirashegeshwa. Nibyo muri Kongo tudashaka, nibyo turi kurwanya, kuko turi abaturanyi. Ejo n'ejo bundi ni habi iyo ntambara bazahungira, ntago bazajya guhungira muri Amerika, bazahungira mu Rwanda no Burundi na Uganda, ibi bihugu byegereye Kongo. Bahungire muri iyo Kongo Brazzaville, bahungire muri iyo Angola, ariko uko guhungirayo bazaba ari impunzi, ntago bazaba babona bya bindi byose bikenewe. Ahubwo icyakabayeho M23 iri kumvikanisha, iri kwereka amahanga ko icyo kintu gihari, binyure mu nzira ya demokarasi, kandi ho bitewe n'uburyo politike ya Kongo imeze, inzira ya demokarasi haramutse habayemo ubundi bufasha bw'ibindi bihugu, hakabamo ubufasha bw'ibindi bihugu, inzira ya demokarasi yakunda, bakabungabunga amahoro, bakabungabunga igihugu cyabo, kuko biri mu bintu bishoboka. Ayo mahanga naze arebe ibiri kubera muri Kongo, namara kubibona arebe ko yakunga izo mpande zombi, kuko birashoboka mu gihugu cya Kongo. Ntago bimeze nk'u Rwanda rwa kera bavuze, Perezida Habyarimana wavuze ngo u Rwanda ruruzuye. Igihugu cyuzura gite
ngo ku buryo washyiramo amazi n'igitonyanga, ushyizemo n'igitonyanga byameneka. Ubwo butaka se buhari muri Kongo ni buto ku buryo ubwo butaka buri muri icyo gihugu ni buto ku buryo umuntu atabona aho ahagarara. Icyo kiba ari ikibazo. Bigeze aho ngaho byaba bigeze ku musozo, byaba bigeze ahabi, byaba bikomeye, kandi utafatiye urugero ku gihugu n'u Rwanda byabayemo kandi ari abaturanyi, bigatuma u Rwanda rusubira inyuma ku rwego rwasubiye inyuma, nubwo turi ku muvuduko w'iterambere, ariko byaradushegeshe. Ayo mateka aribukwa. Kugeza ubu igihugu cya Kongo byakabaye byiza banyuze mu nzira ya demokarasi kuruta uko bakoresha inzira y'intambara. Nibyo, umutekano mu karere ni kimwe mu bibazo bihangayikishije cyane muri aka karere kacu ka Afurika y'Uburasirazuba, ariko by'umwihariko ibibera i Kongo byo tukabona ari ibindi. Uyu munsi wa none cyangwa se isaha ku isaha twumva guhangana gukomeye. Ese ubundi Aburahamu wowe uko ubibona, niba koko ikibazo cya Kongo n'ingabo z'akarere zijyayo kugira ngo gikemuke cyangwa se kugira ngo haboneke umuti w'ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigorana, ese ubona ari cyo gihe noneho kigeze cyo kubaha ingabo z'u Rwanda zakongera gusubira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugira ngo zigarure amahoro nk'uko zabikoze muri 1997 ndetse we no mu myaka y'ibihumbi 2000, kuko rwagiye nabwo muri iyo ntambara ya kabiri ya Kongo mu guhangana n'iyi mitwe yitwaje intwaro. Ariko se nanone Makenga uvuga ko u Rwanda ari igihugu gituranye, ari abavandimwe, birashoboka ko u Rwanda rwajya guhangana na M23 Makenga yita ko ari abavandimwe basangiye n'imipaka? Yego, ndaza nanone kubishingira ku buryo u Rwanda rwabayeho. U Rwanda igihe kiregereje ko rwasubira muri Kongo kugira ngo rubashe gutabara. Ikindi kirimo impamvu mbivuga muri ubu buryo, u Rwanda kugira ngo habemo jenoside nuko n'izo ngabo zatereranye u Rwanda habamo ko ingabo zigendera, izo zari kubungabunga amahoro, zari gutabara abo baturage, zarigendeye zose, hasigara harwana izo ngabo za RPF arizo zirwana n'abo basirikare bari kwica abantu. None cyari cyongeyeho izo ngabo zari ziri guturuka kure y'umujyi, kure yaho izo ngabo zari ziri za expert zari ziri. Ariko kugeza ubu noneho M23 navuga ko ari n'igikorwa cyiza, nubwo kuba ari umutwe w'iterabwoba, nabwo kuba ari umutwe uri kurwanya leta iriho, sinavuga ngo ni byiza. Ariko ku rundi ruhande hari ikintu cyiza ari kibi, ariko nanone kikaba cyiza, kuko kuri uyu munsi wa none kuba bari gutuma izo ngabo ziyongera mu gihugu cya Kongo bizatuma byibura abaturage benshi batahapfira. Kuko mu Rwanda cyatumye hapfa abaturage benshi, izo ngabo zarigendeye. Hari abasirikare ba UN barigendeye, hasigara babaturage badafite n'intwaro bari kwirwanaho, bicwa n'abantu bafite intwaro. Ibyo byarabaye. Noneho ibitandukanyije ibiri kubera mu Rwanda, ibyabereye mu Rwanda, ikiri bitandukanye n'ibiri kubera Kongo, nuko byibuze ni igihugu kinini kirimo abaturage benshi. Abo baturage nibaramuka izo ngabo za Kongo zigiyeyo, izo ngabo z'amahanga zigiyeyo, nizijyayo bizatuma byibuze zirwanya bwa bwicanyi bwashoboraga kuhaba. Ingabo z'amahanga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zirahari, ariko umutekano ntabwo uragaruka. Agahenge kugira ngo kagaruke biragoye. Habayeho guhuzwa kw'impande zombi mu masezerano yabereye Nairobi mu gihugu cya Kenya. Habayeho umuhuza w'ibiganiro hagati y'impande zombi, perezida wa Angola Joao Lourenço, ariko ibi byaranze agahenge kananiranye kugaruka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Magingo ya u Rwanda ruracyashyirwa mu majwi ko rutera ruha rufite aho ruhurira n'umutwe wa M23, ari nabyo bituma ngo uyu mutwe wa M23 ukomeza kurwana ubutitsa kandi ukarwana inkundura.
si rimwe si kabiri perezida wa Congo Antoine Felix Tshisekedi ashinje perezida Kagame ubushotoranyi. Si rimwe si kabiri bamwe mu basirikare bakomeye ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo bavuga ko bagiye kandi baniteguye intambara n'igihugu cy'u Rwanda. Ariko tuzi ko ingabo z'u Rwanda muri aka karere zirakomeye. Ni kenshi twabonye ingabo za Congo z'ubwazo zirira umuziki, reka bari ko mbivuga. Si rimwe si kabiri tubonye ingabo za Congo zirwanira ku muhanda. Abantu batese ingabo nk'izi nizarinda igihugu koko cyangwa ntizarinda igihugu. Mu gusa naho dusoza ikiganiro cyacu, ntabwo turi buze kuza gufata umwanzuro w'umutekano muke muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ariko hari uko ibintu tubibona kandi hari uko tubona abavandimwe abaturanyi bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ubuzima bwabo bukomeje kujya mu kaga cyangwa se busa naho bugeraniwe n'intambara ihuza igisirikare cy'igihugu ndetse n'umutwe wa M23. Uyu munsi Abraham, intambara ibaye abasivile nibo babigenderamo. Nyine nibyo bavuga ngaho inzovu zirwaniye, ibyatsi nibyo bihababarira. Hanyuma niba leta ya Congo ya Tshisekedi inanirwa kumvikana n'umutwe wa M23 uvugwa ko ukorana n'igisirikare cy'u Rwanda cyangwa se ukorana na leta y'u Rwanda, amasezerano ubwo bwumvikane butawaye hagati ya leta ya Tshisekedi, amasezerano y'i Nairobi, amasezerano y'i Pretoria, kuba leta ya Congo na M23 mu biganiro by'umuhuza nka Joao Lorenzo, perezida wa Angola, perezida Ndayishimiye nawe yaraje, perezida wa Kenya nawe yaraje, habaho ibiganiro bitandukanye hagati ya Tshisekedi ndetse na perezida w'u Rwanda. Ni kenshi perezida w'u Rwanda yagiye abazwa ku kibazo cya Congo, ibyo byose nta musaruro byatanze. Hateganijwe inama y'abakuru b'ibihugu bya EAC kuri uyu wa gatandatu i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi. Ibyo byose nta musaruro byatanze. Ese kuba bidatanga umusaruro ku ruhande rwawe ubona bituruka he? Ni bande babigira mu ruhare? Ni leta ya Congo, kuko bituruka ku kwirengagiza ukuri kandi ugufite mu biganza byawe. Haraboneka uburyo bwo gukemura ibibazo. Leta ya Congo ati perezida ntajyayo, akohereza intumwa, kandi mu by'ukuri aho wibereye buryo warwaniye ikintu kukibungabunga biroro. Leta ya Congo irirengagiza ibyakayigiriye umumaro, ikabita ku ruhande, ikajya ku ruhande rw'ibindi gushaka ubufasha ahandi batabafasha. Igihari leta ya Congo ni nanabigarutseho, ifite igisirikare batuma ngo nyuraha kandi batabanje gutekereza kuri icyo kintu bagiye gukora. Nibyo ibyo byaravuzwe uburyo wari ubigarutseho ngo bakata umuziki banahunga, ibyo byose byabayeho. Niba umuturage utuye muri Congo kwibwira ati ngiye ndabona ingabo ziri kurwana mu muhanda, ese koko izo ngabo zizajya ku rugamba zitsinde? Ese birashoboka koko? Niba ibyo ngibyo bibaho ngaho mu gihugu cya Congo, hakaba hari n'izindi ngabo ukabona byo ingabo inyeshyamba, abo bita nk'inyeshyamba bafite imbaraga kurusha izo ngabo za leta, ese koko igihugu kiyoborwa gite? Kiyobowe nani? Ibyo nimba byabaye rero turamenya ngo ese turabikemura mu buhe buryo? Abo bantu bari seriye ku gihugu cyabo bashaka kugirwanira, ese koko nta kuntu twabafata tukihuza tugafatanya igihugu cyacu tukakirwanira mu buryo buzima kandi bwafasha buri wese, ku buryo abaturage babona imbaraga zo kuba bashyigikira igihugu cyabo? Ibyo niba bitabaye, izo nama zikaba imfabusa, nicyo cyagiye nyine tuzaba dutegereje ibintu tutazabona. Ayo mahoro tuyategereze, kandi mu by'ukuri ayo mahoro atazagaragara. Igihari leta ya Congo nireke ibyo kuvuga ngo ntago izajya mu biganiro, nibabanza banarebe aho ibyo biganiro byabaye
umusaruro wavuyemo ni uwo. Aho ibyo biganiro bitabayeho umusaruro wavuyemo ni uwo. Koko se niba uwo musaruro waravuyemo bakawubona bakabona ni muke, ese nta cyahinduka kugira ngo bo noneho bakosore ibyaba nyuma y'ibyo yo kutaba kw'ibyo biganiro? Icyaba cyo muri Kongo leta niyemere ishyire amahane hamwe, ituze ibiturishe, ahubwo bazana abantu basobanuye kiwe politiki, abantu bafite babaye muri icyo gihugu igihe kirekire, baze nabo bagira umusanzu batanga kuri icyo gihugu kugira ngo ibyo bibazo bikemuke. Kuko kuri uyu munsi wa none kurwana na M23 sibyo byakemura ikibazo. Kuri ubu ngubu barwanye n'ingabo bavuze ko ingabo za FDR nabo ari inyeshyamba, ariko mu by'ukuri twarabibonye bafatanya kurwanya M23. Ese kuki batafatanya na M23 bagahashya iyindi mitwe kurusha uko bajya gufatanya n'abantu batazi baturutse ahandi? Barakubwira ngo ni abanyekongo baje guharanira uburenganzira bwabo, barajya gufatanya n'abandi banyamahanga ari bo FDR bafatanyije n'ingabo zabo, bafatanye ubwabo n'abanyekongo babashe guhashya iyo mitwe yindi iri ku ruhande. Bafatanye bo ubwabo nk'abakongomani babashe guhashya iyo mitwe yindi iri ku ruhande irwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi birakwiye ko umutwe wa M23 uhabwa umwanya cyangwa se uhabwa rugari muri guverinoma ya Kongo. Naho bitabaye ibyo ngibyo biragoranye ko rwose intambara izahagarara hagati y'impande zombi. Binatwara igihe kirekire, birakomeza gutyo bitware igihe kirekire. Ngaye nguko rero nuko twareshyaga mu kiganiro cyo kuri uyu munsi cyagaruka ku bitendo by'ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntambara ebyiri za Kongo ndetse na M23 ikirwana iharanira ndetse n'isano y'ubwayo ifitanye na leta y'u Rwanda. Wakoze cyane Abraham. Wakoze cyane. Hanyuma rero reka nshimire cyane Kizito uko Imana ishaka nawe twafatikanije mu kiganiro cya none. Nge ndi Anastase, twishimire gahunda n'ibindi biganiro kuri Focus on Africa byo birakomeza uko bikwiye.